ntangira kugenda mubara. Mhm. Nuriya mujyama nintamubyaza intsinzi hakiri kare abakoboyi bazanjya agapapa. Ehe. Ubwo rero nibwo niyongoje kuvuga ngo uzansure. Ubwo urumva ko sinari iniga se. Hari abakoboyi twibaniraga mu kazu ka 5 hejuru mu rubonobono. Bakunzi b'Inzira y'Ukuri TV twongeye kubaha ikaze. Uyu ni umunsi tugiriye umugisha wo kubona umubyeyi hano, inshuti, umuvandimwe. Turabizi neza ko abantu mumuzi ntago muri benshi, kuko nibwo bwa mbere tumukoresheje tuganire nawe ari wenyine. Tuguhaye ikaze mushyitsi. Murakoze cyane. Ibwire rero abantu batakuzi, ne kukuvuga suko nta kuvuga kuko ntakuzi, ahubwo ndagira ngo abantu basanzwe bazando ku Nzira y'Ukuri TV abakubonye aribwo bwa mbere bamenye ninde turi kumwe. Murakoze. Amazina nitwa Jules Hakorimana, Papa Fabrice. Abantu benshi banze ku mbuga nkoranyambaga. Yego. Hari n'abanzi kera. Yego. Nkiri mu mibabaro. Yego. Nkiri mu by'agahinda. Yego. Ngenda nk'utariho. Napfuye urwo baseka. Hari abanzi muri icyo gihe, hari n'abamaze kubona impinduka. Hari n'ababonye inyungu z'agakiza. Yego. Inyungu z'agakiza rero ni izi ngizi zitumye nicaye ku mbuga nkoranyambaga. Yego. Kera ntago byari ibyacu. Yego. Kera ntago byari ibyanjye. Ndibuka rimwe na rimwe ko n'igihe bajyaga bantegera kujya ku munzani ngo nipime bame n'ibiceri. Yego. Nkirukanka nkahunga. Yo. Kubera isoni, bimwaro, se biro bingahe nari mfite nuko nasaga. None muri Yesu Kristo. Yego. Ubwo kwakira agakiza. Yego. Urabona yuko nanjye sigaye nicara imbere y'abantu. Yego. Numva ndanyuzwe. Imana ishimwe. Yego. Imana ihimbazwe yampaye umugore. Umugore wihanganiye imibabaro. Umugore wihanganiye amakorosi. Hari amakorosi menshi cyane. Buriya niyo umushoferi yatwaye imodokari ipakiye umuzigo agatangira ikorosi, abarimo abwira Imana ngo nindi soza nkarivamo amahoro. Ndagushima. Yego. Turashimira Imana yadurinze kuva mu makorosi twanyuzemo. Ubu ngubu tukaba turi abahamya bo guhamya Kristo. Imbabazi agira n'urukundo rwa Yesu. Natwe turi abahamya. Yego. Uyegereza akamikoro kugira ngo ijwi ryawe ryumvikane neza rwose. Ndashimira Imana. Yego. Ko ubu nanjye ndi muri sosiyete y'abagabo. Nanjye nahindura amazina. Yego. Ndi umugabo. Ndi umutware w'urugo rwanjye. Yego. Ndi umugabo ufite umugore umwe n'abana. Ariko Mana uri mwiza cyane. Yego. Imana ni nziza. Tukiba muri buriya buzima. Yego. Mu myaka kuva 96 ninjira mu murwa wa Kigali. Yego. Naje ku modokari zajyaga zizana ibijumba. Iyo modokari yarizanye ibijumba, isoko ryari kibara ku kiro cy'abasirikare. Yego. 96. Nafashe umurwa wa Kigali. Yego. Mana wenda nezerewe. Hariya ku musigiti wa Nyabugogo. Hano hateganye n'ikiro cy'abasirikare, hano hari igiti gifite amashami. Yego. Yaguye mu muhanda. Njya nkunda kugenda nkahagarara. Yego. Nambaye ikote. Nongera nkahita nibuka agakorasi kavuga ngo iby'Imana ikora. Yego. Ngo biradutangaza. Nta wambimenya uko biri. Yego. Icyo giti iyo ngiye nkagihagararamo nibuka yuko urwo ruhande ari rw'imodokari yaparitsemo kuyururuka. Yego. Abandi bakajya mu byo kwaka imizigo yabo. Nge nacyo nari nzanye nishashi nari nizaniye. Imwe ya kera bita ya siporo. Yego. Niyo nari nizaniye mu twenda twanjye. Nta kindi kintu nari nzanye. Mitanyikata imodokari njya kwirira ibirindazi bacurizaga aho ngaho. Babicuruzaga mu bintu by'ibitebo binini. Ni ikirindazi kinini bakitaga mobimba. Wakifata gukakirwa ukagwana nacyo. Cyuzuyemo amavuta. Namaranye nacyo minota 30 ndimo kukirya. Umushoferi banamukwepye ndamwambura aragenda. Icyo gihe yari 300 kuva iwacu muri iyo myaka. None ubu ngubu numva amaze kuba 5.
Umaze kuba icyatanu icyatanu. noneho wakatuje nabwo ariko iyo mahagaze hariya rero ndavuga ngo Mana, imigambi yawe ni myiza kuri twe. Yego. Ndashimira Imana rwose, Mana ngo haye icyubahiro. Amen. N'abatuzi hari ibyo Imana yakoze. Uwo munsi umanuka ukimara gukwepa umushoferi wakuzanye waganye hehe, byakugendekeye gute? Harimwo umudamu twari tuzanye, we yaramenyereye mu mujyi wa Kigali, ariko mama yari yambwiye ngo umudamu mujyane, araza kukwereka ngo kwa nyoko wanyu, ngo ahantu akorera muri resitora, ngo nyoko wanyu twumvaga yifuza umwana, ngo azajya amufasha imirimo yo muri resitora, koza amasahane cyangwa se kujya kuvoma amazi no guhata ibirayi. Yego. Uwo mama wacu rero yitiranwa na mabukwe, yitwa Jeanne. Ubwo rero Mana we uri mwiza. Maze kurya icyo kirindazi, wa mudamu amaze kugurisha ibintu yarazanye, ndamushakisha namubwira nti nye nakubuze. Amfata akaboko anjyana kwa mama wacu wari afite resitora. Iyo resitora zabaga hano kuri Nyabugogo. Reba ikiro cy'abasirikare aho kiri, ndakibona. Urebe n'ahantu bashyize indabyo muri iyi minsi, bakoreraga amagare abahungu b'amakanishi, naho isoko ryabagamo hepfo, ni amazu y'amashitingi. Yego. Yahabaga. Yego. Hayoborwaga n'umuyobozi bitaga Jerive, Papa Diane, niwe wari konseye w'isoko. Yego. Ariko Mana, twibutse iminsi ya kera. Tukuramburiye amaboko. Akira icyubahiro. Yego. Imana ni nziza. Imana ifata imbobo, ntangira kuri ubwo kurara muri ayo masoko y'amashitingi. Mama wacu anyakiriye, urumva natangiye kujya ndara aho ngaho, tukajya tuzinduka saa 7 z'ijoro, tugateka. Biba ngombwa yuko bavuze ngo ntago byemeye gutekera mu isoko, nawe ureba isoko ry'amashitingi, hari n'igihe byari gufata inkongi bikazashya. Yego. Barabica. Noneho mama wacu n'abandi bose babaga muri ayo masitora bigira inama kuzajya batekera mu rugo. Turacomose tukajya tujya gutekera mu rugo ko mama wacu we mu rugo. Tukabyuka, ibirayi twaraga tubihase n'ibitoki n'imyumbati n'amateke. Yego. Inyama nazo twaraga tuzitogosheshe. Saa 7 urumva ubwo ni njyewe wari ubifitemo nk'uko icyizere kuvuga ngo ubana na nyoko wanyu. Abandi bose bari abakozi, ariko Imana ihindura amazina. Nta nubwo bari abakozi, uretse Imana yonyine. Twitwaga ababoyi. Ababoyi twitwaga ababoyi ba Rwesamadongo. Uretse ubu ngubu Yesu we yatugiriye ubuntu akaduhindurira amazina. Yego. Twitwaga ababoyi rwose. Twara ababoyi. Twara ababoyi ba Rwesamadongo. Yego. Icyo gihe uzi ko abo twakoranaga bakoreraga inote ya 2 ku kwezi. 2 ku kwezi, uwo n'uwasavingaga nabwo wozaga amasahani karagahumbi. Nanjye nicyo nakoreye icyo gihe. Wozaga amasahani no kujya kumena ibizi by'imyanda karagahumbi. Uwasavingaga niwe bishyuraga inote ya 2 ku kwezi. Yego. Nanjye nari muri abo. Urumva nabaga kwa mama wacu mukorera nk'umuntu ufite umuvandimwe we. Nanjye ni 2 nahembwaga ku kwezi. Twibanira imyaka 9. Yego. Muri iyo myaka 9 numva sinari koboyi se. Wari koboyi kabisa. Ntako utari waragize. Ntako nari naragize. Iryo soko tukazinduka, ni njyewe muntu twari dushinzwe kugaburira abantu bazindukaga kare, babaga bavuye i Rubingo, za Rutongo, Mugambazi, babaga bazanye imboga z'idodo n'inkwi. Yego. Bamwe babigushaga n'abantu babijyanaga mu masoko ya za Kimironko na hehe. Barangiza bo bagasubira kuza kujya kurangirira ibindi bazazana ejo. Yego. Abo rero saa 12 imari babaga bamaze kuzitanga, babaga bageze iwacu. Ubugari bwa mbere nibo bantu bapfunduraga, babaga nabupfundikije ishashi, ni mbese ubugari n'agasosi. Yego. 30 yawe nagupasaga ubugari, senkani yawe nkagupasa ubugari. Washaka ukanabwanga akavuga ati jya kongeraho ngo haya yanjye. Nkagenda nkabukanda nkakataho gato nkongeraho, nkabuhinahina nkabukuzanira. Hari nabo najyaga mbuzanira nkasanga isosi barayinyweye, bakambwira ngo isosi ntabwo yamara ubugari, nkajya kongeraho. Abanteje imbere muri icyo genda basuhuje abavandimwe benshi njya mbabona, bamwe n'abakristo, abandi barakize, Imana yabagiriye neza. Hari ahantu Imana itakura umuntu. Urabona njye ntari umukire wo muri Kristo. Ni ukuri kose umeze neza. Ndanyuzwe. Yego. Tunyuzwe n'ubushuti bwo mu ijuru.
rero ehe Imana ikura kure, yego Imana ikura kure. ubwo buzima buvamo rero turimo turacagaguranya kuko ubuhamya bw'ubuzima bw'umuntu buba ari burebure. Ndashaka ngo utugerere ahantu waje kwisanga uri mu kiraro, uza kwisanga ukubitanye na mama Fabrice, niho hantu dushaka ko tugerera. Aho rero nashobore kuza tuvuye muri iryo soko aho ngaho nakubwiraga, yego byabaye ngombwa ko baryimura ryari ahantu hatari icyerekezo, nta n'ubwihagariko bwahabaga, yego nta n'ubwihagariko bwahabaga, kwabaga ari ukwiyaranja. yego Kwiyaranja rero iyo nakataga no munsi y'ayo mazu ngiye kwiyaranja, nabaga ndeba kwa mabukwe hari hakurya. Ako boye buraba ntago wambonaga. Buriya ntiwambonaga ngiye. Ariko mana we waraturengeye. Rero biza kuba ngombwa ko iryo soko turihakuye turijyana Sodepara, hari Nkundamahoro, naho turahahigira mu mashitingi, duteka tugabura, turarihakura turijyana Kiruhura. yego Kiruhura turahaba, abo mwibaro ry'inkweto, abantu bazaga kurangura inkweto bavuye mu ntara na hehe, n'abandi ba Kimisagara impande n'impande, yego nabo ndabasuhuje. Abari mu mpande z'ibihugu, ab'Imana yagiriye neza, yego Imana ishimwe, amen ndanezerewe. amen Iyo duhuye n'abo abantu ba kera bantezaga imbere kuri taranti zabo na 40 yabo, yego nkabona barabaye abagabo, nkabona ari abakristo, tugahurira mu materaniro impande n'impande aho ngenda hose, yego ndongera nkabwira Imana ngo iby'Imana ikora biradutangaza. biradutangaza. Amen Haleluya. amen Mana we, isoko rya Kiruhura rero nabwo baza gutangira gupanga kuri hakura ko nabwo yaruzuraga, yego yaruzuraga, huzuragamo amazi, ndabizi imvura yagwaga abantu ntibacuruzaga. hakuzura, yego tugaterura imbabura tugatereka hejuru y'imbabura y'ibimeza binini, ni naho twararaga imvura yabaga yagwe, nirariraga hejuru y'imeza, cyangwa nkagerekeranya imbaho zigera muri enye nkarara hejuru yazo, nasinzira ndimo ngona nkashiduka nikubisa no mu mazi, ibizi nyine nkabyuka nabaye ibyondo. Ubwo buzima Mana, sigaye nambara bikemera, sigaye nambara agashati bikemera, kambura akagofero ukaberwa. Mana uri mwiza, amen iby'Imana ikora. Rero biza kuba ngombwa yuko byaje kwanga, uwo mama wacu nawe amenya amakuru ko bagiye kuzahasenya, arambwira ati rero muhungu wanjye, kera nari narigeze gupanga umushinga wo kuba najya nkurangurira ihene ukajya kuzicuruza muri Yanza. Hari undi mudamu w'inshuti ye babanaga wazicuruzaga, niwe ashaka kugira ngo azamfate akaboko ngo azampe igishoro, tujye tujyana mu masoko hanze za Gaseke, Rusine na hehe no mu Gakenke, kurangura izo hene ngo tuzizane tuzigurisha ara muri Yanza. Biza gufiringa birangira byanze. Byanze mama wacu arambwira ati rero hari abantu wagiye ugaburiraga bavaga muri gare, bari abacuruzi, na bariya babosi bashobora nyamara kugufata akaboko bakazakwinjiza muri gare ukajya ujya guhigirayo, niyo wajya ubona n'icyo gihumbi. Umutima urambwira ko nta gishora mpaye nzajya muri gare gutenze yimera ninjirira he, nzabigenza nte? Ko nari sarigoma mu masoko, nirarira mu mashitingi, menyere kwibanira n'imbobo twakinanaga urusimbi nijoro, menyere kubana n'imbobo twakinaga icyo bitaga imparo z'ibishyimbo, yego n'akazungu na rara, n'amakarita y'ibyondi, ko ari bo nari menye kubana nabo. yego Nzajya muri gare nzagenda nsanga yone, numva imitima imbanye myinshi, yego mutima urangi, mutima undiye, ntekereza mutima ndongera ndareba iwacu Gitarama ku Kayumbu, erega n'abatari bazi aho mvuka batazambona bakagira ngo njyewe nkunda kuvuga iwacu, yego nkunda kuvuga iwacu, yego kuko nta kintu kihera, ni mu rw'amafuku, ni mu nombe, nta pfunwe ngira ryo kuvuga iwacu. oya ntukanarigire. Umanuka imusambira ukagera ku rya Kayumba, ahantu habaga abajyama ry'Abasomali, ugakata kandi akajya Imanyana, bahita kuwitaka, ugeze kuwitaka uzamuka gatoya, Kivumu na Mpushi, bitandukanywa n'umugezi wa Nyerenga, aho niho kwifishi iwacu. Aba ariyo ndabasuhuje, Imana ibahe umugisha, abo yagiriye neza. amen Ubwo buzima mama wacu nabugani rero ndabona ntazabishobora,
muri iyo minsi atangira kugenda anyigiza inyuma kuko nari nzi ngo byiriwe imyaka 9 tumaranye azangirira neza. Ariko ndanamushimira n'umubyeyi mwiza. Yego rwose. Ndanamushimira n'umubyeyi mwiza. Mani mu mugisha aho aherereye. N'ibiryo byiwe najyaga njya. Icyo gihe wabonaga umuntu kugaburira niyo nabaga nubwo nirariraga muri ayo masoko byabwitaga kugangika. Yego. Ariko hari n'abandi benshi bazaga kugangika. Imikwabi kabafata. Yego. Kuko bitari byemeye kurara hanze cyane. Nabyo ndabishimira Imana. Imana nta n'ikimana itakoze. Oya nta kitakoze kabisa. Yaraturinze ni Imana ikomeye. Ngo mpita mfata umwanzuro rero ndavuga ni rero kangende ndavuga ndagiye ariko mukecuru ntaho ngiye reka ngende. Ubwo twihuse bamubonejeho muri gare hano kuri station yari cyitwa Temusisi y'Abafaransa. Iyo iza kuvaho hazitwa Total. Ntangira kujya mpacururiza amapapiye mushwari n'amazi na bombo n'amashikirete. Iminsi yo kuwa gatandatu no ku cyumweru najyaga mbona abakiriya benshi babaga bagiye mu makwe. Abajyaga bangurira papiye mushwari nabo ndabashimiye kuko ntago bajyaga bangendana. Hari n'abajyaga bangendana ariko nabo ntago ari bo. Ntago ari bo. Bakangendana nkahomba nka 2 nkahomba nk'igihumbi kiranguzo kigashira nkongera nk'iforoma bundi bushya. Ariko Imana ni nziza yaradushumbuje. Yego. Nkabye muri gare uko nguko buhoro buhoro mbinjirira birangira mbaye umwana wo muri gare wakuriye Nyabugogo, wakuriye muri ayo masoko, wari ikoboyi murabona yuko Yesu yamuhaye agakiza cyane. Yesu yamuhaye agakiza. Yego. Nasa neza. Urasa neza. Reba ibitama mfite, reba ukuntu umeze. Izi ni inyungu z'agakiza. Amen. Ni inyungu z'agakiza. Rero aho muri gare nza kugiriramo esheke imwe. Ngezemo nimba ruko nari menyereye bya birayi najyaga nira mu restaurant byabaga birimo amamesa by'imvange. Ntangiye kugenda mbibura. Nza kurwara indwara bita igituntu. Ubwo rero cyo giturutse kuki ni ibiyobyabwenge ntangiye kunywa nabo bakoboye nsanze mu muhanda. Bandi nabo babizobereyemo. N'amasigara dusangira na bwa buyoga bitaga Chifu na za Suzi. Yego. Biriya bintu rero kubisangira ukabisangira n'umuntu utazi uko ameze arwaye icyo gituntu birandura naracyanduye igituntu ndarwara ntangira kuba nabi. Saa 3 zo mu gitondo izuba rirashe nkatangira gutitira nkakonja no kuzunguza bikabirananiye nkahinda umushyitsi. Ariko nza kwigira inama kubera ko mukuru wanjye nawe yari yakirwaye narabibonye. Nigira inama nza gucomoka hakiri kare ntararemba. Ntangiye kujya nkorora amaraso. Nigira inama yari cyakazi. Ndavuga nti ko nzi mukuru wanjye wegeze kukirwara aho cyanduriye muri saro. Wacomoka hakiri kare nkigira iwacu Gitarama. Mama kangira inama akazanjyana ikabwayi kwa muganga. Nkagenda nkafata imiti ko byarutaho kugumya kuzarembera muri iyi gare ya Nyabugogo ko nashiduka nahaburiye ubuzima. Soko igendera ndagenda njya kwa mama marayo mu cyumweru bakirwaza bakinjyana ku Kivumu. Hahoze hari umupadiri bitaga Vieko. Kwa Vieko. Abamuzi nabo yari umugira neza. Yagiye afasha abantu bacu ku Kivumu abaho uburingiti no kubashakira imfashanyo aho ari Nyagasani mwakire mu baje. Yaritahiye ntacyo atakoze. Ubwo rero ndagenda ngikabwayi kimaze kumera nk'ikinzahaza mara y'amezi. Ubundi itegeko n'amezi 7. Namazeyo 4 ndi ku binini by'igituntu mbinywa. Ariko mazeyo nk'ibyumweru 2 ntangiye kugaruka baraga. Nkajya mfasha nabaje bararembye noneho bateguka nkabatekera. Nkajya kuri ya myaka yabo. Urumva hari abarimo bafite iwabo babakire babazaniraga buri kimwe cyose. Nkabatekera nkanabafurira. Agategeka kari kamaze kuza nkajya kuri iyo myaka yabo. Bambwiye no kujya guhaha mu isoko ry'Imuhanga. Nkajya kubahahira bakamitike. Naza bakama n'agahimbaza musiki kabisa. Amezi 3 nyamazeyo. Ubwo faze ya mbere uyimaze. Faze ya mbere yuyimaze abaganga ndige bakugirira icyizere yuko imiti wayinyweye neza. Yego. Bakaba bakubwira ati noneho isigaye uzagenda uyinywere he mu rugo. Mu rugo.
barabimpfunyikira ibya mbere y'ukwezi ndabimara ndi mu rugo. Ukwa kabiri njya kubifata ku Kivumu Centre de Santé ndabimara. Ukwa gatatu barabimpambirira mitangaruka i Kigali. barabiguhambiriye wowe kugira ngo mbacika niyizira i Kigali nanone hita wigarukira ngaruka gogose. Ubuzima ndongera ndabutangira ndahiga na ya mibabaro nari mbuga ni iyi ndwara niramuke kiza ngiye gushaka inote. Ubwo ndaza bari barambwiye ko umuntu urwaye iyi ndwara atemerewe kongera kunywa isigara, nta munyu, nta rusenda, nta nzoga. Ibyo ndazambikira mu ngiro ndabireka. Yego. Ya miti ndayinywa ndayimara. Bandishashaye. Yego. Mbavuyemo agasore kakagirigiri kakaniga kagasitari. Amafaranga ntangira kuyabona. Ndakora nkajya ncuruza ibirindazi byo kuri Nyirangarama n'amaji yabo bitaga Gashya. Umubyeyi bita Mama Justin aho ari ndamusuje yajyaga amadovize n'abo bitaga ba Teddy bakama devise nkagera nkazunguza ku mabisi avaga i Burundi n'izindi zose nkayabona. Yego. Amafaranga ndayabona ntangira kujya ngura inkweto bita Timberland yaguraga 40,000, nkagura amakobo bitaga Muciyuka, udupira tw'utubody, imikandara yabaga ifite amabokera ariho amasasu hano mu ruhande nka poketa mone ndagenda mpinduka ikoboye ubimujyama neza wuzuye. Ndagenda Nyabugogo ndayifata. Nta kintu ubu wambwira hariya gogose. Nta kintu waza ngo umbwire ngo uzane ngo tekinite ngo zibutare ngo ngiye uruwa kera. Imibabaro ya Nyabugogo urayizi. Ni iki wahahuriye nacyo? Washima Imana ko yakikurindiyemo. Wanywereye Calvados, wanywereye Top Chief, wanywereye mu Migina, wanywereye mu Biziriko, wanywereye Nyiraroke. Aho hose urahazi. Ni iki wambwira ngewe Papa Fab? Waru uwo bari bazi kuri Rasta Gacuma, Nyiranuma, Kagoma, Mayugi, Iniga, Reyo Mes, umwana w'Inyanza. Urumva nyine iyo tipe nayo mpamvu nyishyizemo nayo iri mu tipe yanyubakiye izina. Ndabashimiye abo twabyinanaga muri 17, abo twavuzanyaga ingoma. Nari umukaraza wabo ngenda animateri barabizi kuko iriya tipe iwacu y'Inyanza mana aho iri nzajya nyisengera nayo nacyo. Nzajya nyisengera nikagituma abagabo batahabarira, nikagituma abagore mbese bagira imibabaro kubw'agahinda abagabo babo batahanye. Yego. Ya kipe irakunzwe we. Nabyinaga Murera nabyina Urushakamba. Ariko mana hari umugabo disi twabyinanaga bitaga Ozimi bo bari bazi kuri Kamucaca. Ntago duherukanye ubwo duherukana mushyiriye imyenda yo kwambara kwa Mutangana. Mana cyakora uri mwiza. Aho ngaho rero urumva umaze kumera neza. Nshaka kumenya ahantu bahuriye, uburyo wahuye na wa mujyama witwa Mama Fabrice. Uriya mubyeyi rero. Yego. Ubu no kujya twitonda ko no mubyeyi Imana ikunda. Yego. No mubyeyi Imana ikunda, Imana izamuye, Imana ihamagaye. Ahubwo no kujya tumwitondera. Kuko turamutse tunamuvuzeho nabi Imana yatuzengereza. Yatuzengereza byo. No muhanuzi wanjye. Umukozi w'Imana, Imana yaramuhamagaye. Yego. Impamvu mwubaha kuko ari mu bambwirije ubutumwa bwiza. Rero niyo mpamvu ngomba kujya ngenda gake. Yego. Mama w'abana, mama w'abana banjye. Yego. Rero abari mu bihugu bitandukanye dusohotse igihugu cy'u Rwanda tugiye mu bihugu by'abaturanyi. Abari Uganda bamuzi ku izina rya Queen Kigali, Mama Afrika, mbese Mama Fabrice. Ako impamvu mukunda ayo mazina naje nsanga mukwiriye. Nawe ibaze umuntu ufata umugabo akamubwiriza ubutumwa bwiza, akamwihanganira bamaze kumenyana ari ikirara, akihanganira amakorosi yamunyujijemo, akihanganira kurara mu bubari kwanjye, akihanganira kuza kuntwara Rayon Sport yatsinzwe cyangwa yatsinze n'amarange nayisize, agatwara tineri ndibuze gukaraba kugira ngo iryo range rimveho, n'amayugi n'ingoma n'imirisho byose n'amadarapo
na kungo akabyikorera akabanza akabidepoza nyumbani akagaruka kuza kuntwara. Se si uwo gushimira? no gushimirwa No kabisa. gushimirwa. Nyamara abagabo mbabwire, tujye dushimira abadamu bacu, tujye dushimira abadamu bacu ni ababyeyi Imana iba yaratwihereye bakatubyarira n'abana. Amen. Reba aho igejeje ikora. Amen. Yaransengeye aho yarari nkiri muri iyo mibabaro n'ubwo buzima bw'uburara agasenga. Akagira abwira Imana ngo Mana numbwirira ura mugabo wanjye. Buri Imana rero igitubwira ariko nitubimenye. Hari ukuntu ijya gusanga ikakubwira ukinangira ariko isaha y'Imana yigeze. Amen. Agati karakunjuka. Amen. Rero twihuse twaje kumenyana gutyo, tumenyana, urabona ni umwana wo mu mujyi kandi Imana ishimwe ko yaramaye n'umudamu uvuka mu murwa. Nanjye naho bavuga ngo umuntu wese uri mu mujyi wa Kigali bamuhaye ubwene gihugu, simbwemerewe se? Urabwemerewe rwose. Mfite umugore uvuka mu mujyi, yego. mfite abana bavuka mu mujyi, yego. nanjye ubwene gihugu ndabwemerewe. Urabwemerewe rwose. Sheri, aho uri warakoze, wagize neza kwihangana. Nyamara buriya hari ibintu byinshi abantu batazi, bajye bitonda. Bajye bitonda, bajye bitonda. Imana yacu ni nziza. Imana imuha umugisha. Ubwo rero tuza kumenyana muri ayo makorosi, turahura nk'abakoboyi nyine, urumva nane mfite n'inote fata za 300, fata 400. Hari ubwo nabagana yabitse mu kibina twabagamo, ari nayo ubwo twabaga twariye abantu muri ya bwa buzima bwacu bw'ubutubuzi bwo kunyangura abantu tubiba, ariko Yesu araduhamagaye. Yego. Turangwaho n'amaraso ya Yesu, twarakijijwe. Ahubwo n'abandi bazajye baza batwigireho, abakiri muri ibyo ngibyo byo guhemukira abantu, byo kwiba abantu, bagane Kristo. Yego. Bagane Yesu. Bakizwe bamaramaze, bareke guhemuka, nta nyungu zo guhemuka. Nyiri muri ibyo byose byo guhemuka nta mahoro nagira. Ntayo. Nta handi hari amahoro ni muri Yesu Kristo. Yego. Tunyuzwe n'ubushuti bwo mu ijuru. Bwo mu ijuru. Madamu rero tuza guhura uko nguko, aransura nk'umwana arasuye umujyama n'umubogare, afataga ikofi agakubitamo ibipapuro agashyira inyuma agapoketa, akagira ngo ni n'inote zuzuyemo, nta kintu mfite ari harimo dukeya. Timbarande yanjye yo nayigenderagamo, cyangwa se ya nkweto bita rugabire bakoreraga mu Gatsata, byasabaga izindi mbaraga. Ni ukugenda kimaji, ni ukugenda rorante, mbese buhoro buhoro witonda utababaza isi, byasabaga izindi mbaraga. Erega buriya turi bamvuye kure, hari aho tuvuye, hari ahantu tuvuye. Yego. Ubwo se wowe bigeze bakwita ayo mazina? Wapi? Bigeze bayakwita? Ntayo bagize. Ariko muri Yesu Kristo kuko yaduhinduriye amazina, ni umugiraneza. Yego. Tuza kumenyana nyine, aransura nk'umwana nyine wo ku marembo ya gare, wafite uduceri n'iki, ambona nk'umusitari. Numva nawe bari bagiye mu gihe cyabo cyo kubyiruka, bashaka abantu bajya babajyana nko muri Expo, mwiyongoza kuzamujyana muri Expo rimwe, mutemberana, turagenda tujya kuriraho Nyirangarama yabaga ari gucuriza muri Expo. Namukiza no mu mwicungo. Umushyira mu mwicungo. Namukiza mu mwicungo rwose. Ajya umunyenga. Ajya umunyenga. Amafaranga ciduka nciranye nanjye no kumushyira muri ya ndege bajyaga bazana muri Expo. Iguru. Amafaranga nciranye nabwo nere dutashye. Ariko kubera ko arafite undi mujyama bakundanaga. Umujyama yari koboyi, nawe yabaga haruguru ku Muhima. Yarandenze ubukoboyi. Ariko madamu tuvuye muri Expo, nza kubona ko hari undi muntu uri buze kumusura iwabo. Ndamukerereza. Wa mutipe ari kuza kumusura iwabo, abona yakerewe kugera mu rugo, arivumbura. Yivumbuye, yego, tuza guhurira hagati yara kwa Gandarari ku marembo soko kujya ku cyo cy'abasirikare. Uwo mutipe avuye iwabo yamubuze. Yego. None mama Fabrice arambwira ati reka njye kuvugisha umuntu, ndaje bugiye. Kumba agiye kuvugisha wa mujyama wari waje kumusura iwabo. Ukurusha ubujyama. Banabibonye ariko nanjye kora ko nari ikoboye. Yego. Banabibonye avuga ni hari akana nkoze kandi tuvanye muri Expo. Bagani umujyama rero afite ubwenge bwishi cyane. Avuka i Kigali, aba narambutse Nyabarongo, bizavamo. Bagani uriya mujyama ni ntamubyaza insinzi hakiri kare. Abakoboyi bazanjya agapapa.
ubwo rero nibwo niyongoje uvuga ngo uzansure. ubwo urumva ko sinari inigase. hari abakoboyi twibaniraga mu kazu ka 5 hejuru mu rubonobono. urumva ntabwo nari nkirara mu rufunzo. yego inoti sene nari maze uri kuzibona. umaze kujya uzibona kabisa isene nari nanjye kujya nzibona. nanjye no kujya mfata ku mafaranga yo mu mahanga. mvuga ikigande. numva bivamo. Mana we. Ako piyoza ukuntu buri ikigande kiryoha. kiraryoha kukivuga kabisa. Abana yugi ahantu bari. Imana igibaho umugisha bankunda kubi. Bankunda kubi. Tata w'abana bamukunda kubi. Bankunda kubi. Buri ahantu banihagarare ku gasima kwa gogose. Barahanyura cyane naho bategera banze muri kampani ya Jaguar. Ira kampani ya Jaguar uko ariyo nakiriye agakiza mbamo. Yego. Nkashaka umugore bikemera ariyo mbamo. Nkabyara abana ariyo mbamo. Uzuko najyaga nanabyara manager wanjye nubwo yitahiye yajyaga mpemba nk'umugabo wabyaye. Wow. Yajyaga mpemba nk'umugabo wabyaye kabisa. ariko ubwo nubwo yatashye yansigiye abavandimwe. Imana imuha umugisha. Yansigiye abavandimwe. Imana mutuze mu bayo. Izamwitura ibyo yankoreye. Mbese ntacyo mushinze. Yego. Uwo madamu rero navuga nti umukoboyi ndabona azabazangiye agapapu. Ndamushuka umunsi umwe namubwira nti rero Rayon Sport izaba yakinye. Yego. Nzemera umupira nkuhare wa Rayon. Urabizi ko nkunda Rayon no gupfa n'uwapfa. Namushyingura bukeye ariko nabanje kuva gufana Rayon Sport. Yego. Ariko ikintu cyatumye nsiba match cyari gihari. Beneda cyari gihari ikintu cyatumye nsiba match ya Rayon. Umushyitsi naye niteguye ukomeye. Ariwe twibanira tumaranye veni zacu. Veni kabisa. Ndamwitegura aba bakoboyi bajyaga guhigira Kiruhura. Ari abakarane ari ngiye boss wari urimo. Umukobwa ndamwitegura yabinyemereye. Nzamuka saa 7 njya gutera amazi mu nzu y'ibitaka twabagamo. Ndakubura itaka bimwe mbyegeza mu nguni y'inzu. Nsasa karito yanjye n'umusambi. Nari mfite n'agashuka kamwe k'amabara arimo ubururu n'umweru. Niko niyorosaga. Urumva nyine Rayon Sport nayikundaga no mu maraso nka narayiyorosa. Ikintu cyitwaga ubururu n'umweru. Twari mahwane wari kuzandangiza ariko ikintu cyitwa ubururu n'umweru. Umukobwa araza namwiteguye. Umva ngiye nayo nakubisemo za swing horo zacu. Nakubisemo imizungu nayivangavanze namwiteguye. Wari wayivangavanze. Namwiteguye. Ariko umwana w'abandi disi umwana amabukwe uko karitondaga. Nubwo karaga akaniga nako karitondaga. Kacishaga make ariko kagiraga udusasi twa nijoro. Ariko Yesu yarakejeje. Yesu yarakejeje yagaha agakiza. Nakana keza. Rero nakaransura dukora bya bindi by'abana nkaririmbira indirimbo zo mu rukari za Rayon. Karaza karansura nyine. Aragusura umuntu wari watumye nsiba kujya kuri match ya Rayon. Batari imari ikomeye. Byari bikaze kabisa. Wangaga ko bagukubitaga kapapu kandi rwose aransura. Niremera ansura rero nibwo yahise akura icyororo. Akuye icyororo ndamuherekeza arataha. Icyo cyororo yabanye nacyo mu nda muri ubwo buzima. Ariko iwabo bayiza kugera bamutera amashoti. Bamubaza wamuha icyo cyororo ntaho yari kunkura. Mbese ntabwo yari kubinzanaho. Wari iniga. Ntabwo yari kubinzanaho. Tuza kugenda gacyo turabyoroshya. Ise kubera ko ari chef de zone yari umuyobozi. Abahungu bantera ubwoba bambikamo ubwo nambwa turi mwana wo kwa muyobozi bazaguhitana. Ati ise n'umunyabutare. Nanjye iyo waga narishyizemo navuye kuri mwa kwa Mutabaruka ara mu Kiderenga cyakwa buri kantu. Niyo wazaga ufite ibiro 80 mfite tarani 5 zanjye twarizirikaga. Nabaga nifitiye urwembe rwanjye. Iyo wazaga ukankubita ukanesha nagusabaga imbabazi. Ariko ugihindukira umpaye imbabazi ugiye nahitaga ngo icyo bitaga haramu. Nahitaga ngo icyo bita haramu nkaguha sinye ku buryo nkiruka ngwa mu mazi cyangwa ngwa mu maboko ya polisi. Ako Yesu agira neza kabisa. Urumva rero sheri ahantu ari Imana imumugisha
yarihanganye abana n'icyo cyororo, iwabo bamwirukana afite icyo cyororo mu nda, arara mu nganja afite icyo cyororo mu nda, arara mu mibu kuri Nyabugogo ku mazi afite icyo cyororo, agambirira kuba icyo cyororo yagitesha agaciro, ariko Yesu arahagoboka. Yego Yesu ahagobotse amwumvisha uburyo atatesha agaciro icyo cyororo, agomba kubana nacyo arihangana. Ariko buriya mfite umugabo w'inshuti yanjye, ni nawe pareya wanjye, mwita umuranga, bamwita akavamahanga, Peresiye. N'ejo bundi ubukwe bwanjye mwarabibonye ko niwe pare. Ntabwo uwo muntu wamushyira kure yawe. Ntabwo wamushyira kure, twarakijijwe, nawe yari ikoboyi ya Nyabugogo, twese turakizwa. Akizwa mbere yanjye, ngenda musanga mu nzu ya data, na madamu musangayo. Yesu ababwira ibintu bikomeye cyane, ababwira ko azabagirira neza, azabaha ubuzima, bazambara bakaberwa ngo bazambara nk'ikigori. Imana ikabibabwira, ngenda mbasanganye. Uwo Peresiye rero hari igihe nari ngiye gucika uyu mudamu wanjye ngo nigendere, iyo ndazayibyare tutari kumwe, kuko namubwiraga ngo uwo mwana no mubyara nibwo nzamenya ko ari uwanjye, nimba azavuka dusa, kuko uri inajuwa, twahubiri inajuwa, nanjye ndi ikoboyi, genda gake. Ubwo rero ubwo byaje gucamo, uwo Peresiye arambwira ati ntuzahunga iseta cyangwa ngo utoroke kuva uve Nyabugogo ujye guhigira ahandi, n'ahandi bakuzi, uramenye. Mbwa turi umukobwa uzamuzana, tuzi ko mwajyaga mugendana muri Egisipo n'ahandi hose, niwe wamuteye inda, niyo makuru ahari. Ariko navuga nti se abantu bari kubimbwira, nzahindura iseta mve Nyabugogo ahantu nzwi, ngiye kuzerera? Nafashe umwanzuro. Nibwo nafashe umwanzuro, navuga nti ndakujyana, icyo nzaba nzanywa umuti. Ubwo abatipe twabanaga mpita mbabwira ibyambayeho, nababwira nti rero nagize ikibazo, nateye umukobwa w'abandi inda, kandi ntabwo nzahindura iseta ngo mucike. Muremera kuzansigira iyi nzu nkamuzana mu buzima bwose tuzabaho, yaba ari Turuwasa, yaba ari Desa, ko azajya yiyaranjamo, mukayimarira nkamuzana. Abahungu baranyumva, urumva ninjye wari metere muri bo, baranyubahaga, ninjye wari ufite n'utuntu mu nzu tugezwe, ninjye wari ufitemo, ninjye waguraga amakirishe yo gutaka mu nzu, ninjye wacyuraga amakirishe ya Rayon, ya Chelsea, mbese yo gutaka mu nzu, mbese ariho ubururu n'umweru, nta kintu bo bagiraga. Ku minywere iyo Rayon Sport yabaga yatsinze, bazi ko bari bumwe kubera njyewe intsinzi ya Rayon, baranyemerera inzu barayinsigira. Cyokora baranambwira ati tugiye kugutwerera. Umva abantu bagutwereye ugira ngo bagiye kuzana nk'igikarito cy'amafaranga. Bahise bantwerera amezi 2, 10 ry'abakobwa baragiyikura, barayantwerera, barayishyura iyo nzu, bo baraca bayinga, baca isheni barigendera, bayinsigamo. Urufunguzo ndushyira muramu wanjye, ajyana madamu, bagenda uko nimugoroba. Nagiye mbasanga mu rugo bagezeyo kare cyane. Dutangira ubwo buzima, tububamo. Nawageze mu rugo rero, ubwo urumva yaravuye imihanda, abona n'imisongo twafataga n'ibintu by'ibikoresho bitangiye kugenda bigabanuka, atakibibona, aranyataka. Yanyataka nanayabuze, yenda natinze no kuyohereza. Buriya rero uzi ko hari abantu bateka saa 5 z'ijoro, ari uko abagabo babo batashye cyane rwose, cyangwa bavuye muri marato. Nabo hari igihe yacanaga imbabura saa 5 z'ijoro ari uko ntashye, kandi nkataha nanatembagara nasinze, akambaza ati suko utayohereje kare, ntayo wari ufite? Nkamubwira ntayo nari mfite. Akambwira ati se none se ko ndeba wasinze, wasindiye iki? Ntago wayanywereye, ahubwo kibagirwa kohereza amafaranga yo guhaha. Ibyo rero ntago yabyihanganiraga, kandi oya tuvugisha ukuri, n'undi mugabo waba umeze nkanjye muri icyo gihe cyanjye, umugore ntago yabyihanganira. Tujye tuvugisha ukuri imbere y'Imana, ntago yabyihanganira. Uretse ko hari abagore bazi kwihangana, kandi kwihangana bitera kunesha. Uyu mugore yarihanganye rero, tubana muri ubwo buzima, ntibyaza kwemera. Ntago byaje kwemera, nabonaga bitazavamo kujya mu rugo gutunga umugore, akajya nyataka nijoro nanjye nkamwataka, tugahana za katapura, akanzunguza akankubitiriya, nanjye nkamumena mu biro twe dufite, nta warushaga undi imbaraga. Akabwira nanjye nkagwiriya, nkamuvuza cyangwa se nakamvuza. Ariko finale igeze mbona ko hari igihe yazangarika mu nzu, cyangwa nanjye nkamuzonga nkamumerera nabi, nkamutsinda muri iyo nzu.
oya ahubwo ni ntabwo nzabyemera ko uzajya nkubita bira mupangu. Amucika ndongera ndigendera. Uramuka turigende. Nyenye musigamo ndigendera. Nusubira imihanda yanjye no kujya muri abo bakobwa b'abagore baraga bangendana amajoro barya yanjye. Ariko mana warakoze no kuntabara. Nukuri. Mwana warakoze ntacyo ngushinze. Haleluya. Kumusiga muri yo mibibaro baza kumfata mu mukwabu w'ibirara byaraga bigenda. Baragenda baranamfunga. Nese ubwo barandenganyije? Oya. Ntago bandenganyije. Sinari ikirara se. Uri ikirara Azu udafunze ibirara ngo ubitoze umuco, ubihe impanuro, bijye ku murongo. Wabigenza ute ari wowe bishinzwe? Ntacyo wakora nuko bajyana. Nta kindi wakora. Yego. Baje kumfungura baza kumfungura. Aho ngereye Nyabugogo mpamagara abakobwa bandi twajyaga turana amajoro dukorana ibyaha dusambana, abo kuri Mpaza bakimisagara bahehe barambwira ati wacha bari. Ngo wacha bari zako. Ngo ntago tukuzi. Ewe bagukuzaho. Bankuzaho nayanjye bari barariye mwana. Nayanjye bari barayariye Calvados barayajyaga ahantu hose twagendaga barayajyaga. Hari naho twinjiraga mu kabari bakabanza bakadukubita cyakashe cyo ku rutugu kujya nituza gusohoka bataza kutuyoberwa. Bakakikujomba. Babwiye barambwira ati wapi. Mpamagaye kuri umugore nari narataye iyo myaka 8 yose. Sanga yahuye na Yesu. Sanga na yahuye na Yesu fata umuntu agafata wa mutima w'umukara. Yesu ajya afata imitima yabaye imikara yabaye akihebe akayibaga akayikuramo agashyiramo umutima wera. Amen. Sanga madamu yahuye na Yesu yakuyemo wa mutima wa kijama akuramo umutima wa gikoboyi n'uwa kinajua amukubita umutima muzima. Amen. Wuzuye umwuka wera. Yego. Urimo byose. Yego. Muhamagaye arikanga. Nabwo ni njyewe barandekuye ndi Nyabugogo. Anyitaba mwijwe ryiza. Yita ko wari waramutaye. Oya nago yabyitayeho. Erega buri uhuye na Yesu abahuye n'ikintu gikomeye. Amen. Uhuye na Yesu. Ako we sheri ahantu uri. Reka Yesu azaduhundi mwana. Tuzamwita uhuye na Yesu. Numva ndishyizeho uhuye na Yesu. Niryo tuzamwita. Haleluya. Uhuye na Yesu rero. Mana we anyitaba mwijwe ryiza. Ngo mutware ngo ni karibu. Ngo narakijijwe. Ngo uzaze mu rugo rwawe. Ngo twongere ngo tufatanye kurera abana. Ndiruhutsa. Ndavuga ni noneho ndamenya nyuri yihe nzira. Arambwira ngo ari mu rugo yari yavuye no gusenga icyo gihe mu bagore. Ahita hamagara abadamu babanaga. Arababwira ati umugabo wanjye yatashye yaje. Nasanze bakoze igitaramo mu rugo cyo kunyakira. Gusa ubundi waho nari kwakirwa n'abakozi b'Imana ni hehe. Sukoze. Nibo banyakiriye. Nsanga madamu yateguye amazi ari mu indabyo. Ayashyira muri dushe aho ndi bukarabire. N'agasabune gahumura ku muteguro kabisa n'akayesime karaka ubururu n'umweru nako kari ubururu n'umweru kari burebura rero aciye ibintu iwacu mu rugo ndakaraba ibyenda nari nkuye baridade rero i Madrid abinkuramo abijugunya hejuru y'amabati. Wumva nawe ukuntu byasaga na bya bijyama biba birimo bijyana birumana byose ahita binkuramo abijugunya hejuru y'amabati. Anshakira utwindu twenda two kwambara maze gukaraba tuzi dushyushye turimo ururabo. Utuzi dushyushye turi mu rurabo. Amen. Arambwira ngo karibu mu nzu inde mutware kabisa. Yewe we numva mbaye ukuntu ndatitira mu mutima numva ibishashi biramfashe. Ndavuga ariko ntacyo reka ngende gake. Ngenda gake. Ndatambuka amereza utwenda ndongera nisiga akagikotori bitaga marayika kera. Ndisiga nanicaza muri saro. Agasheze twe twifitiye niko nari naramusiganye n'akameza kameze nkako batandikaho inyanya. Nta kintu cyari gihari. Muri saro hari yateguyemo amakirishe y'ubururu n'umweru na Chelsea.
n'utudarapo twabaga tumanutse mu madirishya tw'ubururu n'umweru twareyo, Mhm. n'abashyitsi bari aho baganagaje ku mukeka barimo bavuga Imana biteguye kwakira umuntu wari uvuye i Madrid. Yego. Arongera ambwira ijambo bwa kabiri arisubiramo ngo karibu ku meza mutware. Haleluya. Agatoki gahumura gashyushye nimo nkareba hariya. Icyayi cya mukaru kirimo umwenya n'umucyayi cyayi. Yego. Mbireba hariya. Mhm. Mwene da. Mhm. Narakariya gatoki. Mhm. Ndakarya. Mhm. Aranyongera. Mhm. Nywa agacyayi kahozemo mwayene karimo ibirungo. Mhm. Umva abasirikare baragarutse. Oh. Abasirikare barinda umubiri. Haleluya. Abasirikare barinda umubiri. Mhm. Numva baragarutse ndaruhuka. Arambwira ngo genda uryame wiruhukire. Amen. Aho mbyukiye. Yego. Igitaramo kirimbika. Mhm. Cyo kuririmba. Mhm. Baririmba izo mu ijuru. Mhm. Baririmba iz'Imana. Mhm. Bavuga imbaraga z'Imana. Bibuka ibintu Imana ubwo yari yarababwiye kuri wowe. Yajyaga ibabwira. Mhm. Nanjye ndeba nta kindi kintu cyo kubahemba. Mhm. Nababwira ni bene da rwose. Mhm. Nanjye niteguye kuzababera umushyitsi. Haleluya. Nuko nanjye byamfashe mfatiraho. Nawe biragufata. Mfata biragenda biba impamu. Mhm. Kandi n'abandi n'abakiri muri ubwo buzima bari bihebye. Birakabahama ibya Kristo. Ibya Kristo birakahama. Birakabahama. Amen. Yesu yagize neza ntacyo mushinja. Amen. Ni umugabo ndamwemera. Haleluya haleluya. Amen. Yagize neza. Mhm. Nzamukorera. Mhm. Yesu agira neza, ahemba neza ntiyambura. Ntabwo yambura n'ukuri. Ntiyahembye madamu. Yaramuhembye. Amaze kumuhemba njye urabona atarampembye. Yaraguhembye n'ukuri. Abana bari barabaye ibicamuke mu rugo rwanjye bambona bakajya mu nguti yaza mama wabo. Sinsigaye mva hano bakambwira ngo mbazanira akantu. Ntiwumva se disi? Akantu mbagazi na nyina byungukiramo. Nabyungukiramo. Akantu mu rugo ndabizi ko Yesu yangiriye neza. Najya muri Kenya, najya Uganda, najya Nyabugogo hara ku gasima kanjye. Imana ihamera umugisha mwazana akantu. Haleluya. Izo ni inyungu z'agakiza. Ni inyungu zo guhura na Yesu. Amen. Imana iduhana umugisha. Yego. Abaza kuri iki kiganiro. Zabakore ku mutima. Zabomora inguma. Bazagubwe neza. Abagabo bagenzi banjye aho bari bazagikurikirana. Abari mu mpande z'igihugu. Yego. Abari mu bihugu bitandukanye. Aho bari hose. Batumvisha. Bazagubwe neza. Bazumve yuko. Egerezaho mikrofone. Bazumve neza yuko Yesu ahemba neza. Atajya yambura. Amen. Ajya ahemba natwe abagabo. Amen. Bamwemeye. Bakemera guhamya ko ari abagabo. Bakemera ko bafite abana. Bakemera kwitwa amazina y'abana babo. Bakemera ko ari abagabo bafite urugo. Bakemera yuko bambitse impeta. Umugore wabo nanjye narayambaye. Icyo gihe nyambara induru zaravuze ngo umugore ngo anyamitse amapingu, navuga ni nta kibazo nireka nyambare. Ni n'ubundi najya ayo bajyaga banyambika ndikirara nananiranye ngo inzego z'umutekano abandi bakora umugana njyewe nimo mpamiriza mu muhanda. Nayo yari amapingu ariko buryo amapingu aratandukanye. Hari ipingu ry'urukundo kabisa. Amen. Imana iguha umugisha. Ku bantu bari badukurikiye bumva ko ikiganiro kimeze neza kiraryoshye, ariko bitewe n'amasaha nuko iminota itugendanye, reka tubashimire mwe mwese mwari muri kumwe natwe ku Nzira y'Ukuri TV. Nakagaruka uyu muryango uzongera ubaha ikiganiro bari kumwe baganira bibukiranya ku mateka. Murakoze cyane. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Amen. Amen.